Shalom shalom, turabashuje mu izina rya Yesu, turashimira Imana uyu munsi ko turi bazima, Uwiteka yatugiriye neza.
igice cya gatatu umurongo wa 18 hakavuga ngo dore ndakugira inama ungureho izahabu yatunganirijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga mu maso yawe kugira ngo uhumuke. Haleluya. Tubona rero Imana ko ari nk'umuntu ufite ibintu akora cyangwa afite nk'uruganda, ari kuduhamagarira kugura. Ijambo ry'Imana riratubwira mwitangira igice cya mbere, Imana ahantu yaduhaye umugisha iravuga ngo mugende mwororoke mubyare mukwire isi. Ikintu cya mbere Imana yatubwiye ni ukororoka. Kororoka rero buriya nuko Bibiliya ibivuga mu Kinyarwanda gusa, ariko mu Cyongereza avuga ngo he blessed us and he said be fruitful, multiply. Nuvuga ngo iyo uvuze ngo be fruitful ni ukororoka no mu byo dukora. So hamwe nuko Imana ikora natwe tugomba gukora. Uyu munsi rero iratubwira ngo muze mungureho ibintu by'agaciro. Icyo gihe rero bigaragara neza ko mu bwami bwayo Imana hari business. Haleluya. Tudaciye kure aho ngaho ubona yuko mu bwami bw'Imana hari ukugura no kugurisha. Uyu munsi rero turenda kuganira, ese niba hari ukugura no kugurisha mu bwami bw'Imana, ni ikihe gikora hagati yo kugura no kugurisha? Ndenda kubabwira rero uyu munsi ku kintu kijyanye n'amafaranga akoresha mu bwami bw'Imana. Haleluya. Mu bwami bw'Imana hariyo amafaranga akoresha niba hariyo kugura no kubera iki? Ni amafaranga yonyine ashobora kuba hagati y'abantu, hagati y'umuntu ugura n'ugurisha, nta kindi kintu cyakora. So reka turebe ku mateka y'amafaranga, ndetse Bibiliya ikunze no kuvuga ngo ibiri mu isi bitwigisha ibyo mu ijuru. Turebe ku kuntu amafaranga mu isi akoreshwa. Ese amafaranga yabayeho gute? Iyo ukurikiye amateka usanga amafaranga mbere ku isi yaratangiriye mu bihugu bya Aziya, cyane nko mu Bushinwa n'ibindi bihugu byagiye bitera imbere cyane ubwami. Bigaragara yuko icyo gihe abantu bataguraga bakoresheje amafaranga, ahubwo umuntu yafataga ikintu afite akagiha undi adafite, n'undi bakagurana. So icyo nicyo bitaga barter trade system. Kera niko abantu baguraga. Waba ufite ibigori, undi akaba afite wenda ibishyimbo, mukagurana. Uko niko abantu bagurana. Ese waba ufite inka, undi afite intama, uko niko abantu bagurana. No gukwa niko byagendaga, ariko wenda nubwo byo tutabihuza gutyo, nuko ari ukugura no kugurisha. So icyo gihe rero ndenda kwereka ko byavuyeho bigeraho abantu batangira gufata ibyo bintu bisanzwe baguranaga, baza gutangira gukoramo ibindi bintu byenda kumera nk'amafaranga. Batangira ku bintu byoroheje, aho bafataga imyaka runaka bakayita nk'amafaranga, bagafata nk'ibyuma runaka bakabigira nk'amafaranga. Abantu niko batangiye gucura ibiceri. Aho tubona mu Bushinwa iki gihe cya kera, no mu bindi bice byo muri Aziya nko muri za Misiri, aho ngaho ubwami bwabayeho kera, kari bw'abantu batangiye gufata noneho ibyo bintu by'ibyuma bacuze n'imyunyu yabayeho, biza kugeraho noneho abantu batangira gukoresha zahabu n'ifeza. Ni nayo mpamvu usanga uyu munsi no muri Bibiliya handitse ngo izahabu n'ifeza n'ibyanjye ntacyo uzamburana niwizera. Uyu munsi rero ndenda kubereka yuko no muri Bibiliya kugura kwabayeho kuva kera. Uyu munsi rero byageze aho bigera ku kintu cyitwa amafaranga y'impapuro. Ikintu cyantangaje uyu munsi rero, naje gusoma ku itandukaniro riri hagati y'ikintu cyitwa money and currency mu Cyongereza. Ubwo nashatse kubigenekereza mu Kinyarwanda birananira, ariko nagira ngo nkubwire yuko amafaranga ayo twita amafaranga ariyo yitwa money, ubundi afite irindi zina ryitwa currency. Nza gusanga ari ibintu bitandukanye. Kubera iki? Ibi ndi kubibabwira nsasira ikintu ushaka kuza kubereka, cyangwa amafaranga akoresha mu bwami bw'Imana. Mu by'ukuri iyo usomye ijambo ryitwa money na currency ni ibintu bitandukanye, nyamara abantu bakunda kubikoresha cyo kimwe. Iyo urebye kucukumbuye muzasome muri internet itandukaniro riri hagati money na currency, usanga mu by'ukuri money ari igiciro cy'ikintu kitagaragara, mu gihe currency ari cya kintu kigaragara. Mu yandi magambo ni ukuvuga ngo tuvuge niba ufite igiceri cyangwa ufite inote yanditseho amafaranga 100, ni ukuvuga ngo icyo giceri igiciro cyacyo, uwo mubare uriho niyo money. Ariko icyo kubera gifatika, amafaranga ubundi icyo twita money ntabwo agaragara, ariko currency iragaragara. Haleluya. Nicyo giceri, uwo mubare wanditseho, ni ukuvuga ngo kuba byitwa ibiceri 100 cyangwa inoti 100 ry'amadolari cyangwa ry'amafaranga, ntabwo ari icyo giceri cyangwa urwo rupapuro ruguza ayo mafaranga, kuko ufasha kandi gapapuro kangana neza n'iyo note ntabwo wagakata ngo kagira amafaranga. Nicyo abantu bemeje. So amafaranga ariho kugira ngo yerekane ikintu bemeje. Icyo kintu bemeje rero kitagaragara ntiwagikoraho, ntiwakinukiriza, nicyo cyitwa
cyitwa mane. Icyo nicyo kintu cyantangaje cyane ndi gusoma, ndi kugerageza gucukumbura ese amafaranga ni uyu munsi. Haleluya. Rero ndenda kubereka yuko amafaranga mu bwami bw'Imana hari. Ndagira ngo tuze kuganira ku mafaranga y'ubwami bw'Imana. Amafaranga y'ubwami bw'Imana ni iki uyu munsi? Kuko nagira ngo mumenye ko isi ya none kubaho ikintu cyose mu buzima tubaho ni amafaranga. Akaba ariyo mpamvu ushaka kumenyesha yuko amafaranga akenewe. Nta kintu wagura udafite amafaranga, ntabwo wajya kwiga udafite amafaranga, ntiwarya udafite amafaranga, ntiwanaba mu nzu utishyura ubukode. Ibyo byose bikoreshwa n'amafaranga. Haleluya. Uyu munsi rero ndenda kubabwira mu bwami bw'Imana ni ayahe mafaranga akora. Ndagira ngo mbabwire yuko uyu munsi ko ikintu cyitwa kwizera niryo faranga riba mu bwami bw'Imana. Haleluya. Kuko naje kumenya itandukaniro rya mane na karezi, nsanga kwizera ubundi niyo mafaranga. Kubera iki? Iyo ukurikije ijambo ryitwa mane, nkuko nahoze mbereka itandukaniro rya mane na karezi, usanga mu by'ukuri ikintu cyitwa mane uyu munsi urwego kigezeho, ukuntu amafaranga yagiye abaho, natangiye mbere kuko yabaye ari ibintu byo kugurana, agera ku byuma, agera ku bicuruzwa bisanzwe, agera kuri zahabu n'ifeza, agera ku mpapuro. Uyu munsi hari ikintu cyitwa mobile money, ndetse hari n'ikindi cyitwa cryptocurrency. Bigaragara yuko abantu baje kuvumbura yuko icyitwa ifaranga cyangwa agaciro k'ifaranga aricyo gifite akamaro kurusha izi mpapuro. Ndetse ibi rero bigaragara ko amafaranga ushobora kuyohereza, mane ushobora kuyoherereza undi muntu wo ku wundi mugabane utiriwe wohereza ya mafaranga ari kuri konti. Ndetse mu myaka ya za 80-70 umuntu wese yabaga afite amafaranga ariko afite ikindi kintu yasimbura. Nuvuga ngo wabaga ufite amafaranga ariko warabanje kudepoza zahabu, ufite zahabu zawe kuri konti yawe muri banki. Uko niko amafaranga yaje zahabu iza kuvaho. Mu bwami bw'Imana rero ikintu gikora cyane cyangwa nk'ifaranga ni ikintu cyitwa kwizera. Kubera iki? Ibi nabishingiyeho ntekereza ku kintu cyitwa akamaro k'amafaranga. Ubundi turaza kuganira ku kintu cyitwa akamaro k'amafaranga n'ibiranga amafaranga uyu munsi dukoresha. Mu buryo bwa ekonomi bwemewe n'amategeko hari ibintu bitatu, hari utumaro dutatu tw'amafaranga. Akamaro ka mbere nuko ifaranga rigomba kuba ari cyo kintu kiri hagati y'umuguzi n'umugurisha. Ni ukuvuga ngo medium of exchange niko kamaro ka mbere, niyo function ya mbere y'amafaranga. Icya kabiri ni unit of account. Unit of account ni ukuvuga ngo ikintu icyo ari cyo cyose ku isi kigenerwa agaciro gashingiye ku mubare w'amafaranga icyo kintu gishobora. Icya gatatu nuko amafaranga afite akamaro ko kwitwa store of value, cyangwa ni ububiko bw'ubutunzi bw'ikintu runaka icyo ari cyo cyose kibaho nka commodity. Ndenda kubereka yuko rero nka medium of exchange cyangwa nk'ikintu gikoreshwa hagati y'umuguzi n'ugurisha, amafaranga iyo turebye mu buryo mu bwami bw'Imana, kwizera gufite ako kamaro ko kuba hagati y'umuguzi n'ugurisha. Natangiye mbereka yuko Imana iduhamagarira kugira ngo tujye kuyiguramo. Niki tuzakoresha tugura mu bwami bw'Imana? Ni ukwizera. Haleluya. Reka turebe ikintu cya mbere muri Bibiliya kivuga ku kintu kijyanye hagati y'umuguzi n'umugurisha. Bibiliya iravuga mu Baroma igice cya 10 n'umurongo wa 17. Haleluya. Ndimo mbereka. Haleluya. Ndabereka kwizera nk'ifaranga cyangwa se nk'amafaranga, nk'ikiguzi Abrahamu yatanze, kugira ngo nk'ikiguzi kiri hagati y'umuguzi n'ugurisha. Haleluya. Turareba mu Baroma igice cya 4 umurongo wa 9. Bibiliya iravuga ngo Abrahamu yizeye Uwiteka bimuhanishirizwa no gukiranuka. Imana ishimwe. Bivuga ngo Abrahamu yizeye Uwiteka bimuhanishirizwa no gukiranuka. Abrahamu avuka kuri se Tera. Bivugwa yuko papa we Tera yacuruzaga ibigirwamana. Umunsi umwe Abrahamu abona yuko mu by'ukuri ibi bigirwamana tuvuge babaga bafite imana y'imvura, imana y'uburumbuke, imana y'ubwiza, imana y'ubutunzi, imana y'intambara cyangwa se imana y'ubutsinzi. Ibyo byose arabireba, ibi bibumbano yabaga afite cyangwa bacuruza cyakwikubita hasi cyangwa cyashaje cyangwa uko bakibaza, akabona icyo kintu atari cyo cyaba imana y'ibyo bintu byose. Aza muri we kwizera, aremera, aravuga ati byanze bikunze hariho imana yaremye ibi bintu byose, ibikontorora cyangwa ibitegeka, ibibashisha gukora. Ibi rero nibyo byatumye yizera Uwiteka. Imana iramurera iravuga iti ibyo ngibyo ukoze ni ikiguzi gikomeye. Bibiliya iravuga ngo bimuhanishirizwa no kwizera. So it's a medium of exchange. Ruvuga ngo Abrahamu ntabwo ari we yihesheje gukiranuka, oya, ahubwo icyo kiguzi yatanze cyo kwizera Imana nicyo cyamuhanishirizwa no kuba umukiranutsi. Ni nayo mpamvu uyu munsi tumwita ise wo kwizera. Ibi rero ni kimwe mu bintu ushaka kubereka yuko iyo wizeye Imana, ndetse na Bibiliya iravuga mu Isezerano Rishya ngo niwizera ukwatura uyu munsi ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza wawe, urahabwa agakiza n'ubugingo buhoraho. So icyo kiguzi dutanga ni ikintu cyoroshye, ni ikintu kibaho mu by'ukuri Imana yaturemanye.
kubera iki? Udafite kwizera. Bibiliya iravuga nanone mu Baheburayo Bibiliya iravuga mu Baheburayo igice cya 11 umurongo wa 6 ngo ntibishoboka yuko utizera yabasha gushimisha Uwiteka. Bivuze yuko niba Uwiteka Imana yacu ari we nyir'uruganda cyangwa se afite ibyo agurisha ku bantu bayaduhamagara ngo tuze kugura, mu gihe utabashe kumushimisha n'igiciro cy'ikiguzi ufite ari cyo kwizera, ntabwo uyu munsi wagira icyo ugura ku Mana. So ni nako nicyo bishatse gusobanura. Ubwo rero nuvuga ngo niba amafaranga afite akamaro yo kuba ikiguzi hagati y'umuguzi n'umugurisha, nuvuga ngo kwizera ni amafaranga dushobora gukoresha, ni ikiguzi dushobora gukoresha hagati yacu n'Imana. Haleluya. Kuko iraduhamagara ngo tuze kuyiguraho. Kandi ndetse hariya muri Yesaya arabishimangira ngo ntago nshaka amafaranga yanyafatika, nta giciro nshaka, ndashaka icyo kiguzi cyo kwizera. Haleluya. Reka turebe nanone ku kamaro kw'ifaranga nka unit of account, nk'igiciro gishyirwaho kugira ngo ibyo dukeneye kugura bibe bifite agaciro runaka. Uyu munsi ushobora kureba umuntu ahagaze cyangwa kumenya igiciro cy'ubutunzi bw'umuntu runaka ukirebera uhereye ku byo yambaye, uhereye ku modoka agendamo, uhereye ku nzu atuyemo. Ibyo byose byerekana agaciro k'umuntu cyangwa ibintu by'agaciro afite by'ubutunzi mu buzima bwe. Iyo urebye umuntu uyu munsi turebera abantu mu biciro by'ibintu bafite, kureba ipantaro yambaye, ikote yambaye, urukweto yambaye, imodoka agenda, mukavuga uti ibyo ari byo byose uyu muntu afite ibintu by'agaciro. Kureba inzu atahamo, ibyo ari byo byose uyu muntu afite ibintu by'agaciro. Ariko mu bwami bw'Imana ntago ariko bimeze. Agaciro k'umuntu cyangwa k'ibintu byose mu bwami bw'Imana, ako gaciro tukarebera mu kwizera. Kubera iki? Umugaragu w'Imana umuhanuzi Samuel yagiye kwimika n'amavuta umwami w'Abisirayeli witwaga Dawidi. Aragenda ageze yasanga papa wabo afite abahungu benshi, abahungu beza b'uburanga barebare bashinguye bafite imisatsi myiza. Noneho ngo yamureba mu mutima akibwira ngo uyu nguyu rwose niwe ngiye gusiga amavuta nk'umwami. Imana ikamubwira iti uwo namurebye namugaye. Bakazana undi akamureba ati n'uwo namugaye, bakazana ubundi, kugeza ubwo uwo mugabo yabwiye ati abana banjye rero nabo ngabo. Samuel abaza Imana ati se ko ibyo wambwiye atari byo? Imana iramubwira iti mubaze niba nta wundi muhungu wanyuma. Bishatse kuvuga yuko bazanye Dawidi. Haleluya. Dawidi niwe wari ufite ako gaciro. Imana ishimwe, yari afite muri we icyo giciro cyo kuba umwami. Haleluya. Uko niko Imana yamubonaga. Utwebwe uko tubona abantu rero siko Imana itubona. Yesu ashimwe. Siko Imana itubona. Ushobora kuba uri aho ngaho wigaya, ushobora kuba wumva ntacyo umaze, barakubwiye ngo ntacyo uzigezaho, nyamara Imana ikubona ko uri umuntu w'igiciro cyane. Yesu ashimwe. Kuko ufite ubutunzi, ufite icyo kiguzi gikomeye ushobora gukoresha imbere y'Imana mu bwami bwayo, ikaba yakugeza kure. Imana ishimwe. Icyo nicyo ushaka kukwereka yuko rero mu gihe ufite kwizera. Imana ishimwe. Dawidi yari afite kwizera. Dawidi yari umushumba, yabaga aragiye intama z'iwabo, ndetse bagiye kumuvana mu ishyamba aragiye intama. Yabaga aragiye intama z'iwabo, intare yaza akayirwanya akayica kubera yizera Uwiteka, idubu ryaza akarirwanya akaryica kubera yuko yizeye Uwiteka. Yari afite ubutunzi bukomeye kugeza nubwo yaje kuba umusirikare, asanga Goliyati arimo kurwanya Abisirayeli yarabajujubije, avuga wowe urinde ushobora gutuka ubwoko bw'Imana, ndagutera mu izina ry'Uwiteka. Imana ishimwe. Ni ukuvuga ngo aho ngaho yari afite kwizera gukomeye yuko ibyo akora byose ari Imana ibimushoboresha. Imana ishimwe cyane. Icyo ngicyo rero nicyo nshaka kubereka yuko kwizera ni ubutunzi bukomeye. Kwizera ni ibuye ry'agaciro. Kwizera ni amafaranga ushobora gukoresha mu bwami bw'Imana. Imana ishimwe. Ikindi nshaka kukwereka ko kwizera nk'uko tubona mu buryo bwemewe muri ekonomiko amafaranga, ikindi undi mumaro agira ni ububiko bw'ubutunzi, ni ububiko bw'ikintu cy'agaciro, a store of value. Iyo ufite kwizera uba uri store of value, uba ubitse ibintu by'ubutunzi cyane. Yesu yakunze kuduha urugero avuga ati murebe inyoni zo mu kirere, murebe ibikona cyangwa n'inyoni zisanzwe, ntabwo zihinga, ntabwo zisarura, ntizigira ibigega, ariko Uwiteka arazitunga akazitaho. Ese mwebwe mwumva mudafite agaciro gakomeye cyane ku Mana ku buryo yabura uko ibatunga? Ubwo ni urugero rwerekana yuko turi abantu b'agaciro imbere y'Imana. Niba Imana ishobora gutunga, niba Imana ishobora gutuma inyoni zibaho, Imana ikazibona nk'ibintu by'agaciro, twebwe dufite agaciro cyane. Ibyo gusa tubihabwa n'igihe tuba twizeye Imana. Haleluya. Ni nayo mpamvu Bibiliya ivuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Nk'uko umuntu ku isi atabaho adafite amafaranga, Bibiliya irabivuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Haleluya. Ibyo nibyo tubisanga mu Baroma igice cya 1 umurongo wa 17. Imana ishimwe. Uyu munsi rero
icyo nicyo nshaka kubereka yuko turi abantu b'agaciro igihe cyose twizera Imana. Uku kwizera mbabwira ni ibuye ry'agaciro, ni ikintu cy'ubutunzi ushobora gukoresha mu bwami bw'Imana. Nagira ngo mbabwize ukuri yuko n'abantu mubona bageze ku bintu bikomeye ku isi, mujya mukurikira amateka, abantu babaye abaperezida bakomeye, abantu babaye abatunzi bakomeye, abantu barwanya intambara zikomeye, ibi byose ntago babigezeho kubera yuko bari bafite amafaranga. Oya, bari bafite amafaranga akoresha mu bwami bw'Imana, ariko kwizera. Nagira ngo ubwize ukuri yuko na Bibiliya bivuga ngo nta kigeragezo Uwiteka Imana iha umuntu kirenze kwizera kwe. Ni ukuvuga ngo aba bantu mubona bagera ku bintu bikomeye, ntabwo Imana yaguha kuba guverineri, ntabwo yaguha kuba perezida w'igihugu udafite kwizera muri wowe ko kujera neza abantu bayo, ko kwita ku bantu, kwita ku mibereho, kwita ku bukungu, kwita ku mutekano w'igihugu. Icyo gihe ubwo bushobozi utabufite ntabwo ushobora kuba umuperezida kubera iki nta kwizera ufite. Ntabwo Imana ishobora kuguha amamiliyoni y'amadolari udafite uko kwizera ko kuyajera. Imana ishimwe. So ni ukwizera. Ndagira ngo mbabwire na mbere yuko umuntu ajya gukizwa, Bibiliya iravuga ngo niwizera ukatura yuko Yesu ari umwami n'umukiza wawe urahabwa ubugingo buhoraho. Kwizera rero nagira ngo mbabwire yuko umuntu akuvukana n'Imana mu kurema isi n'ijuru, yabiremye mu kwizera, niko Bibiliya bivuga. So nagira ngo mumenye yuko kwizera ari ikintu gikomeye. Ibi ni bimwe mu bintu biranga kwizera nk'amafaranga, kuko tureba mu buryo bwemewe muri ekonomi bavuga yuko amafaranga agira ibiyaranga. Ikintu cya mbere nuko amafaranga ari ikintu kiramba, ni ikintu gihoraho, ni ikintu kitazavaho. Icyo kintu cyantangaje kuko nasomye muri Bibiliya Abakorinto ba mbere, tuzakomeza twizera Uwiteka. Ndenda kubereka yuko kwizera kubaho ugukoresheje nk'amafaranga. Ikintu cyose ukora ukoresheje kwizera, mu by'ukuri Imana ikugirira neza. Reka mbaho urugero. Ni gute umuntu ashobora gufata amamiliyoni ye akayashora mu bucuruzi runaka, agafungura tuvuge nka supermarket, agafungura iduka runaka, nta masezerano abagize n'abaguzi, nta masezerano abafitanye n'abantu bari aho hafi, ariko akabikora akavuga ati ibi bintu nimbishyira aha ngaha abantu bazabigura. So ayo namwe mu mahame akoreshwa mu bwami bw'Imana, abikora yizeye. Mu by'ukuri mu bwami bw'Imana cyangwa no mu bwami busanzwe mu isi hari ikintu cyitwa investment cyangwa macroeconomics and microeconomics. Hari ishoramari ryo mu rwego rwo hejuru, abantu bashora amamiliyoni y'amadolari, hakabaho n'ushora amafaranga make. Abantu bose, buri muntu mu kwizera kwiwe uko abishoye niko byunguka. Kandi buriya kwizera nk'uko twabonye ibiranga amafaranga ko ari ikintu gihoraho, twabonye yuko kuzagumaho. Ikindi kintu kiranga amafaranga icyo bita characteristics ni transportability. Amafaranga agomba kuba ari ikintu gishobora kuvanwa hamwe kikajyana ahandi. Twabonye yuko hari itandukaniro rya money na currency. Tubona yuko money uyu munsi amafaranga ariho ashobora koherezwa. Nakunze kwibaza ukuntu muri Western Union cyangwa za MoneyGram amafaranga bayohereza, nza gusanga ari aya mafaranga akoreshwa nk'uko ubona kwizera. Ikintu gitangaje, Bibiliya iravuga ngo niwizera uyu munsi, nimwizera izina ryanjye, ngo icyo muzajya mufunga mu isi no mu ijuru kizaba gifunga. Kubera twebwe abana b'ubwami bw'Imana tubaho muri iyi si y'umwuka, muri iyi si y'ibifatika, ariko no mu isi y'umwuka. So iyo ukoresha kwizera nk'amafaranga, icyo utegetse uyu munsi ukavuga uti ndategeka iki ngiki ko kibaho mu izina rya Yesu, kigomba kubaho ukoresheje izina ry'Uwiteka ariko ukoresheje kwizera. Haleluya. Ibyo bintu byose ukora mu kwizera, hari ikintu uri gukora mu isi y'umwuka, ariko byose bishingira ku kwizera. Kandi buriya kwizera gukora kuri buri muntu wese, nk'uko tubona ari kimwe mu bintu biranga amafaranga. Uniformity. Yes, uniformity. Amafaranga agomba kuba ari amwe mu gihugu runaka. Niba ari inote y'ijana cyangwa ari igiceri cy'ijana, kigomba kuba gikora ahantu hose mu gihugu. So uku kwizera ni nako gukora. Na kwizera wakoresha ushaka uri ibunaka niko wakoresha. Kwizera ntabwo kurobanura ku butoni mu yandi magambo. Umuntu wo mu muryango runaka ukennye yakoresha kwizera, umwirabura yakoresha kwizera, umuzungu yakoresha kwizera. Kwizera kandi nanone buriya kuragabanuka cyangwa kukiyongera. Twagiye tubona ingero Yesu yakunze gukoresha. Mu by'ukuri kimwe mu bintu byababazaga umwami Yesu Kristo akiri ku isi, cyangwa niba hari igitutsi yakundaga gutuka abigishwa be, niba ariko navuga, yaravuga ngo mwaba afite kwizera gukemwe, nzageza ryari kubana namwe no kubihanganira, mwaba afite kwizera gukemwe. Icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane. Kandi nanone iyo usomye Bibiliya, ikintu cyadangaje muri Isirayeli, umwami Yesu umuntu yatangariye bavuze ngo afite kwizera kureza uko abandi atarabonaho, ni umuntu utari umwisirayeli.
ni umugabo w'umuroma w'umusirikare. Umunsi umwe yamubwiraga ngo umwana wanjye ararwaye kandi ntibikwiye yuko ugera mu nzu yanjye, jewe nzi ikintu cyitwa ubutware cyangwa autorite, nutegeka aho ngaho uri arakira. Haleluya. Yesu ibyo bintu byaramutangaje, aravuga ati muri Isirayeli yose ndabona umuntu ufite kwizera nk'uko uyu muntu. So uwo ni umuntu wakuriye mu bwami bw'Abaroma, wari uzi ikintu cyitwa kwizera icyo ari cyo. Imana ishimwe. Ibyo rero ndenda kubibereka yuko ushobora gukoresha kwizera. Kwizera nanone Yesu hari ahantu yavuga kugereranya, ndenda kubereka yuko kugabanuka cyangwa kukiyongera, nk'uko ubona umuntu yaba afite amafaranga akiyongera cyangwa akagabanuka. Nuvuga ngo yakundaga kubabwira ngo umuntu ufite kwizera, nimugira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi. Hari aho bageze barambwira ngo twigishe, dufashe kongera kwizera kwacu. Aravuga ati nimugira kwizera kungana n'igipimo gito cyane. Niba muzi akabuto ka sinapi, ni akabuto nk'uko wabona akabuto k'ururo cyangwa ururo. Aravuga ngo ufite uko kwizera konyine ushobora kubwira umusozi ukimuka. Oh haleluya. Imana ishimwe bene data. Nagira ngo mbuvishe akamaro ko kugira kwizera, cyangwa kuba wakuza kwizera kwawe ukakugira kunini, kwakugeza ku bintu bikomeye. Yesu ashimwe. Ndagira ngo mbabwire n'abantu mubona nk'uko nahoze mbibabwira, abantu mubona bageze ku bintu bikomeye, ubutunzi bwabo burya ntabwo bubarirwa muri ayo mafaranga, ntabwo bibarirwa muri ayo mazu, ntibibarirwa mu mamodoka. Ni ukuvuga ngo ngowe nk'urugero, umuntu w'umutunzi aba yarubatse kwizera ko afite muri we ubushobozi ko yarema ubutunzi, kabone niyo bwashira. Mwagiye mwumva cyangwa mwabonye abantu ubutunzi bwabo bwashize bukubitwa hasi, ariko uwo muntu akongera akiyandayanda akisuganya, akongera akarema ubutunzi, agakora niba ari ubucuruzi akongera agakora, ubucuruzi bwe bwarahombye. Niyo mpamvu bene data mu izina rya Yesu Kristo ndagira ngo wongere ugire kwizera ko Imana ishobora byose, ugire kwizera ko muri wowe ufite ubushobozi. Ubucuruzi bwawe bwahombye muri iki gihe cya korona, akazi watakaje, ibintu byose ubona byahombye, watakaje icyizere yuko wenda udashobora kubyara, udashobora gushaka, udashobora kubona ubutunzi, udashobora kubona akazi. Ibyo byose ndagira ngo nkubwire yuko niwongera kwizera Uwiteka Imana ishobora byose, niwongera kwizera yuko muri wowe Imana yakuremye ko uri umuntu muri wowe w'agaciro, ndagira ngo nkubwize kuri yuko Imana iza kukugirira neza mu izina rya Yesu. Kwizera kurashoboka. Haleluya. Kubera iki bene data? Kwizera impamvu gushoboka nuko umuntu wese arakuvukana, umuntu wese ashobora kwizera ikintu akagira icyo akora akakigeraho. Kubera iki bene data? Kwizera gufite formule cyangwa gufite uko kuremwa muri wowe. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana riratubwira mu Baroma igice cya 10 umurongo wa 17 ngo kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Ikintu cyantangaje abanyarwanda kuva kera twari dufite kwizera cyangwa twari tuzi ijambo ry'Imana. Reka mbaho urugero ahantu umuntu ashobora umugani nakunze kumva ngo ijambo ryiza ryose ni mugenzi w'Imana. Haleluya. Nagira ngo ubwire yuko bene data kwizera kuzanwa no kumva, iyo niyo formule. Kumva ijambo ry'Imana, ijambo ryiza ryose buriya wumva bene data. Ndagira ngo mbashishikarize kujya mwitoza kuvuga ijambo ryiza. Nubona umuntu aho kugira ngo umucire urubanza, aho kugira ngo umucire iteka, ujye umubwira ijambo ryiza. Nubona umuntu asa neza, ujye umubwira ko ari mwiza. Nubona umuntu adasa neza cyangwa hari icyo atakoze neza, ujye umubwira uti icyo ugikoze cyamera neza. Haleluya. Ntimukabe abantu bavuga ijambo ry'urucantege. Imana ishimwe. Mujye muba abantu iteka batera abandimo imbaraga, kuko iryo jambo umuntu niba agerageje ikintu uyu munsi yakoze ikizami ku ishuri agatsinda, ujye umbwira uti humura n'ejo uzongera ukore utsinde. Haleluya. Umuntu uyu munsi niba yagiye mu kazi cyangwa yagiye mu bucuruzi akaba nta kintu yatahanye, mubwira uti Imana ishimwe ko ikigutije umwuka wo guhumeka, n'ejo uzongera ukore. Genda babwiza ukuri. Data yakundaga kutubwira kuko yabayeho mu buzima bukomeye, ariko nyuma aza gutunga. Yaratubwira ati nimubona umuntu wapfuye muzamenye ko ari uhebye gukira, ariko igihe cyose ukiriho uzakira. Imana ishimwe. Icyo ngicyo cyandemyemo imbaraga, gituma mu muryango abantu abavandimwe biga gukora, bamenya yuko icyo kintu kigomba kugufasha igihe cyose utarapfa ushobora gukora ukabaho. Imana ishimwe. Uyu munsi nawe rero ndagira ngo nkubwire yuko ijambo ryiza ryose ari mugenzi, iryo niryo rirema kwizera. So icyo nicyo kizana amafaranga, iyo niyo formule yo kuzana amafaranga. Niba ukoze ikintu kikanga, ntugace mugenzi wawe intege, ntukumve yuko byanze, ahubwo ongera uhaguruke. Imana ishimwe cyane. So iyo niyo formule ikora mu bwami bw'Imana ko kwizera gushoboka. Haleluya.
niyo mpamvu Imana itubwira ngo muze mungureho uko kwizera. Mu yandi magambo Imana ni banke centrale cyangwa niyo beneri yacu. Imana ishimwe. Wowe uri kudukurikira mwene data, Imana iguha umugisha, nagira ngo wongere wirememo kwizera. Imana ishimwe. Haleluya. Rero nsa nk'uwanzura, nagira ngo mbabwire yuko byaba byiza dufite amafaranga yo mu isi ariko dufite n'amafaranga yo mu bwami bw'Imana. Kubera iki? Kubera yuko bakunze kuvuga mu Cyongereza ngo amafaranga, money can buy you a house but not a home. Amafaranga yakugurira inzu ariko ntabwo yakugurira urugo. Mwagiye mubona cyangwa mujya mwumva abantu benshi bafite amazu meza, baba mu mazu meza, babayeho neza, ariko ugasanga mu rugo rwe umugore we n'abana nta rukundo, nta bwumvikane, haba amarira n'amaganya. Bakavuga ngo money can buy you a bed but not a sleep. Ngo amafaranga yakugurira igitanda cyiza ariko ntabwo yakugurira ibitotsi. Bene data, ariko kwizera, umuntu wizera Imana, mu by'ukuri Imana yamwubakira urugo, yamwubakira n'inzu nziza, yakubashisha kugura icyo gitanda cyiza ndetse ukabona ibitotsi. Imana ishimwe. Ikintu kinshimisha nuko abantu bizera Uwiteka Imana yacu bakaba ari abanyakuri, ari abanyabuntu, ari abakiranutsi, ari inyangamugayo, Imana ibagirira neza ndetse ibaha amahoro yo mu mutima. Imana ishimwe. Njya mbibona ukuntu Imana itugirira neza. Kimwe mu butunzi umuntu yakwiye kwishimira muri iyi si ni igihe cyose utaha wavuye mu kazi ukaryama ukaruhuka. Njya mbibona iyo naniwe nkaryama nkamera nk'uruhinja rw'amezi 8. Imana ishimwe. So uko nicyo cyiza cy'amahoro aturuka ku Uwiteka, kuko uba wizeye ko Uwiteka ari umurinzi wawe. Uwiteka niwe mwishingizi wawe. Uwiteka nicyo gitare cyawe. Uko kwizera niko kuguhesha amahoro y'umutima. Bakavuga ngo money can buy you food but not appetite. Amafaranga ashobora kukugurira ibiryo. Birababaje kubona umuntu uba ufite ibintu byose ntacyo abuze mu rugo rwe, iwe birirwa bateka amafiriti, iwe birirwa banywa fanta ziryoshye, banywa n'abakunda sinzoga n'ibiki, ariko ugasanga muganga yarambwiye ngo ntago wemerewe kurya umunyu, ntiwemerewe kurya isukari, ntiwemerewe gukora iki. Mwene data, nagira ngo nkushishikarize cyangwa nkwibutse yuko hari ukwizera Imana yuko ishobora kukugira neza, ukayizera ikagukiza ibyo byose, ukongera kuryoherwa n'ubuzima, ibiryo waba ubifite ukagira apeti. Imana ishimwe. Haleluya. Money can buy you clock but not time. Money can buy you book but not knowledge. Money can buy you acquaintance but not friends. Money can buy you accompaniment but not love. Money can buy you enjoyment but not happiness. Money can buy you fear but not respect. Mu Kinyarwanda icyo nshaka kubabwira, amafaranga yakugurira igitabo ariko ntiyakugurira ubwenge. Amafaranga yakugurira abasangirangendo ariko ntiyaguha inshuti za nyazo. Amafaranga yaguha abantu mubana mu buzima bwa buri munsi ariko ntiyaguha umukunzi wa nyawe. Amafaranga yaguha kwishimira ibintu by'igihe gito ariko ntiyaguha umunezero urambye. Amafaranga yaguha gutinywa n'abantu ariko ntiyaguha icyubahiro. Ibyo byose rero kwizera kurabikora. Iyo wizera Imana, Imana iguha ubwenge. Iyo wizera Imana iguha inshuti za nyazo. Iyo wizera Imana iguha urukundo, iguha abantu bagukunda, iguha ibyishimo, iguha icyubahiro, iguha ibyo byose. Bene data, mu magambo make nkaba nanzura mbabwira yuko mu bwami bw'Imana mukwiye kuza kwigurira cyangwa mukwiye kujya mubikuza amafaranga muri banki mu bwami bw'Imana, ariko kwizera. Mukoreshe kwizera muri ibi bihe bikomeye, Imana izabahindura amateka. Uyu munsi rero nagira ngo nkubwire yuko kwizera kwa mbere kubaho ni ukwizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ko yaravuze ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe ujya kwa data. Mu yandi magambo, ntawe winjira mu bwami bw'Imana udakoresheje kwizera ngo uce muri Yesu Kristo. So wowe utarakira Yesu Kristo, nagira ngo dusengane uvuge ngo mwami Yesu Kristo, mbabarira ibyaha byanjye. Uyu munsi ndifuza kuza mu bwami bwawe, nkava mu bwami bwa Satani, andukura amazina yanjye mu gitabo cy'ubwami bw'ikuzimu, uyandike mu gitabo cy'ubugingo buhoraho. Mu izina rya Yesu ndakwakiriye, umbere nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Ndongera kukwibutsa yuko wowe ukurikira iki kiganiro cyacu kuri YouTube, ntukabure gukora subscribe, ntukabure gukanda kunzogera, ntukabure gukora comment, ntukabure mu gihe ufashijwe, ntukabure no gusharinga bagenzi bawe. Imana iguhe umugisha, Imana ibagiriye neza. Twizera Imana yacu. Haleluya. Shalom.